JNTV Show. Reka nkwifurize amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina, uyu munsi tugeze ku izina Liliane. Ni nyuma yo kubibazwa n'umwe mu bakunzi bacu. Izina Liliane rikomoka ku ijambo ry'Ikilatini lilium, bisobanura lili cyangwa ururabo. Liliane ubwe ni amayobera kuko adakunda kwiyerekana wese. Hari uruhande akunda guhisha kugira ngo ashimishe abamukikije. Agira ikinyabupfura ariko ashobora gutungurwa no kutoroherana. Guhorana amarangamutima ntabwo ari umwambaro ukomeye wa Liliane, kandi hamwe nawe byose biterwa n'igihe. Ariyizera cyane ku bintu ariko nanone rimwe na rimwe akunda gutsindwa ku bindi. Liliane agira amahame mbwirizamuco yo hejuru, akunda kwifatanya n'umuryango we kandi agira imyumvire ikabije y'ababyeyi. Liliane ntashobora kwiyumvisha kubaho adafite abana. Icyo cyo ni ikintu atabasha kwihanganira. Rimwe na rimwe ntafata icyemezo mu guhitamo kwe kandi ntabwo buri gihe aba azi uruhande rwo kubogamiraho cyangwa se guhitamo. Ku rundi ruhande, ku byerekeye ibyemezo by'abamukikije, ahora yiteguye gutanga inama nziza kandi agira ubutabera bukomeye. Liliane ngo ni intungane cyane mu bikorwa byo kunga abantu. Yaba umujyanama ndetse n'umukemurampaka mwiza. Mu rukundo Liliane ngo akenera umuntu umwitaho by'ukuri akabimwereka ndetse ntakinishe ibyo kumuca inyuma kuko ifuhe rye riba riteye ubwoba cyane. Arasaba ariko agira ubuntu ashishikaye. Ashobora gutanga ibirenze ibyo akeneye mu gihe ari mu rukundo. Liliane ahora ashaka gushimisha umukunzi we no kumwereka ko urukundo rwe rutagira umupaka. Akenshi ba Liliane bakunze kuba abakinnyi ba filime kandi Liliane ngo amenyera umuntu bavugana ngo kabone n'ubwo bwaba ari ubwa mbere. Liliane ngo icyo ugomba kumumenyaho ngo ni uko asabana cyane. Tugushimira we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Nawe niba hari izina wifuza ko twazagusobanurira cyangwa se ikindi gitekerezo, wabinyuza hasi ahagenewe kwandika ibitekerezo cyangwa se ukabyandika ku mbuga zacu, yaba Facebook, WhatsApp ndetse na Instagram ndetse n'izindi mbuga zose dukoresha. Niba utarakora subscribe, kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikira. Indi nkuru yose tuzakora izajya ikugeraho ku gihe. Turagushimiye. Iyi ni GNTV Show. Naho njye ndi Jean Paul.